amakuru menshi igihe gito cyo kuyavuga bakunzi ba east african daily reka mbahe ikaze mu kiganiro cyo kuri uyu munsi ni tariki ya makumyabiri n'icyenda z'ukwezi kwa cumi na kumwe umwaka w'ibihumbi biri na makumyabiri n'ibiri reka mbabwire bimwe mu bintu by'ingenzi birimo biba mu bijyanye n'akarere muri aka kanya ariko ntari buze gutindaho kugira ngo nze kujya ku ngingo yacu nyamukuru iby'ibanze nuko muri kenya harimo habera ibiganiro niriya mitwe yo muri congo yemeye gushyira intwaro hasi kugira ngo barebe ejo habo hazaza na guverinoma ya kongo ibindi mu karere nuko hari abasirikari nako impuguke z’abasirikare zirimo zikora evariywasi cyangwa zirimo ziganira kuri uburyo operasiyo zizaba barimo baragenda bareba uburyo hazaba koordinasheni cyangwa se guhuza ibikorwa kuri muri operasiyo za isita afurikani forusesi mu bindi kandi ndaza kuvuga gato kuri rutaremara tito wavuze ngo arashaka ko ngo yasigeze gusaba kagame yuko yarema abantu bashya ese nk'ibi nshobora kubivuga ukibaza ko byabayeho cyangwa uratekereza ko ari ikinyoma n'abamwimbye wakwizera ko umuntu witwa tito rutaremara witwa ko ari inararibonye akaba ndetse atari n'inararibonye isanzwe gusa ahubwo akuriye akanama k'inararibonye ni ukuvuga ngo niwe mukuru w'aba elders abasaza b'abantu abantu bashoboye bagomba kujya birukankiraho kugira ngo bajye kubagisha inama aravuga ngo Kagame rihangana cyane ati atigewe rwose nigeze no kumusaba ko yazajya arema abandi bantu kubera ko abahari bose bananiranye si vubure ubu ibyo nabivuga ukavuga ngo ni tito rutarema yesi turabizi ko yarindagiye ibyo twese turabizi ariko wakwemera yuko yavuga aya magambo niyi myaka ye murabyibuka ko bigeze bamukubitanaho ikintu kimeze nk'ingusho ajya kurwarira mu bitaro bya fayisari abaganga barakiza bari bagiye kumugira ibya ibya mucyo jean dedier yenda kuko umunsi wabo utaragera nyine ntiyapfa nibaza rero kugira ngo yenda batazamukubita ikindi kintu ariyo mpamvu mubona asa naho yahamutse ni gute ushobora kuvuga ngo kagame arema abantu ni gute ushobora kubona ko kagame areme abandi bantu bashyashya esike ni dosiye kibafite kuri tito rutaremare kuko irahari irahari hari videyo bamufiteho bavuga bati gato gusa ndabishyira hanze gato gusa turabishyira hanze none se ushobora kumbwa ko hari ikindi gisobanuro ushobora kumva umusaza nk'uriya avuga amahombo nk'ariya birababaje cyane ibi rero nibyo mu rwanda bashaka nibyo kagame bimunezeza nibyo ni cyo kintu bashaka twese ariko duhinduka reka rero ngaruke ku nkuru zacu za akituwalite ni inkuru nyamukuru ebyiri ngira ngo tuganeho muri uyu mwanya ndaza kubashyiraho na za odiyo zijyanye n'izi nkuru iya mbere abashoboye gusoma babonye ko hari indege yagiye agiye muri cente centafurika ndavuga ngo yagiye ukagira ngo yagiye gutembera hari indege muri cente repubulike ya centafurika cyangwa cento cento nako ko cento afurika repubulika murahazi hariya hari baheto hari na ko uriya minibapuri uriya mu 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 mututi wa kagame uriya mu perezida wabyaranye n'umujepe wari wari umurinze cyangwa wari umugore we ntabwo nkeneye gusobanura byinshi ahariho murabizi yuko u rwanda ruhafite investimeti ntaho bihuriye iby’iyi ndege ntaho bihuriye n'izi investimeti z'u rwanda haba mu gihe gisirikare cyangwa mu bindi gusa uko hari indege yagiye kubombarira mu bigo bya gisirikare byaho ikibazo si uko yabombariza ikibazo ni uko nta bushyamirane bwari buhari icya kabiri ni uko iyi ndege iracyari amayobera kugeza n'uyu munsi amayobera y'iyi ndege nta muntu uzi aho yaturutse bose barakeka baravuga ko yoherejwe ivuye muri noru majyaruguru abahari mu majyaruguru urebye mapi murahiza kuyibona kuri iyi karte ni cadi ihari noneho ngo akaba kandi ariho yasubiye bavuga ko yaje igendera hasi cyane itama bombe muri icyo kigo ikigo kirimo abitwa wagener gurupe iyi wagener akaba ari iya barusiya bavuga ko ifite abasirikwa ajya kugera ku hafi ibihumbi bibiri hariya muri kare ya gace bumva iyi ni nka okipesheni abo barusiya rero nibo bataweho icyo kigo cyagita ayo mabombe baravuga ko nta ibyangiritse ari dega materiyeri abantu ntabwo barimo bavuga niba hari abapfuye uretse ko hari nagiye kubona nkumva ko bavuga ko babiri bashobora kuba bapfuye ikintu gikomeye cyane ubu nta nubwo ariho bita no kubakomeretse cyangwa ibyakomerekejwe cyangwa ibyangiritse ikibazo gikomeye nyamukuru ni uko batazaho indege yaturutse bavuze ko bagiye gukora ibishoboka byose bakamenya aho yaturutse ibi byavuzwe umuvugizi wa leta umukuru w'igihugu abinyujije muvugizi wa leta bavuze ko bagomba kujya mu mizi bakamenya aho ibintu byavuye ntabwo rero biri burangirire aha ngaha indege ya gisirikare irazi kubitama bombe mu bigo birimo wagner group wagner group iyo base yabo iri ahantu hitwa bosongowa mu majyaruguru nyine ya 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 centrafrica aba aba ni abarusiya aba ni abantu ni umuariye wa putin watangije iki kigo ni ikigo ubundi babyitangwa ni paramilitary cyangwa se paramilitary cyangwa se ikigo gifite abasirikare benshi ngo n'ubundi barabaye abasirikare bakavamo ariko bagakomeza gakora bakareprezente intere yenda zbaswisi ko babivuze muri za malawi somti muri centrafrica ibi er ndabivugira ii niuko bishobora kuba umwuka w'intambara ushobora kuzakwira aharenze muri este ya congo ntabwo mvuga ko hari liyezo ihari na esite ya kongo ariko ni ikigaragaza ko uyu mwuka ibi bintu by'intambara zirimo ziba hari abantu benshi bazabigenderaho nabo bakavuga ati reka twikize abanza iwacu iyi tajiminingi ntabwo isobanutse ntabwo ari uruhererwa babikoze ofu kose muraza kumva rero bimwe mu byo ngiye kubashyiriraho niyo odiyo ya erefi radiyo france international yavuze ko ntaho ihuriye amenyo yabajije umuyobozi w'ingabo za shefu wateye amajoro w'ubufaransa urumva ko bamuketse avuga ko ntaho bahuriye n'iki gikorwa ndetse mu bindi nabonye ni uko bagereje no kubaza africom africom ni african command ni ya etage ni usa nayo ngo ikaba yari itarasubiza icyo gihe ariko abafaransa bavuze ko ntaho bahuriye n'iki gikorwa ariko benshi barakeka amababi barakeka amababi abo gufaransa ibi rero bishobora kuzana porovokasiyo nini cyane muri kariya karere ni ukubitega amaso reka mwumve icyo iyi radiyo hafi yabivuzeho ni minota mike cyane ariko nta kindi kubatumvrgifaransa nibyo namaze gusobanura aho muri basongowa haje indege igendera hasi kubita amabombe muriyo basi atbawagne wa group arrusia rush, bakanavuga ko ari ikigo kirimo abasirikare bundi bagerageje kujya gufasha stabilit muri cyane igihugu ngo kimaze kugaragaramo mabuye menshi tao biri muri odio ariko ndashaka kwerekana impamvu abantu benshi mu banyamahanga bagifite mu intera amabuye menshi cyane reka twumve yiyo odiyo ya Rfi icyo babivuzeho Un bombardement et de nombreuses questions en suspens en Centrafrique. Le gouvernement a affirmé hier soir qu'un avion non identifié avait bombardé dans la nuit de dimanche à lundi à Bosangoa, dans le nord-ouest du pays, le camp militaire des FACA et de ses alliés, l'expression que les autorités utilisent encore pour désigner les paramilitaires russes de Wagner. Il n'y a pas eu de victimes. Le gouvernement dénonce un acte ignoble perpétré par les ennemis de la paix qui ne restera pas impuni. Reste à savoir d'où venait cet avion, François Mazet. Selon le communiqué publié par le ministre de la Communication, Serge Jory, un aéronef a largué des explosifs peu avant 3 heures du matin sur la ville de Bossangoa, ciblant le campement militaire et l'ancienne usine de coton avant de repartir vers le nord et de traverser la frontière. La cellule coton abrite depuis des années des forces militaires, français de Sangaris, casque bleu de la Minusca, puis FACA et paramilitaires de Wagner depuis la reprise de la ville des mains de la rébellion CPC en février 2021. Ils en ont fait une base importante pour les régions nord et ouest du pays. Des témoins sur place ont confirmé deux passages en pleine nuit d'un aéronef non identifié, suivi d'intenses détonations en provenance du camp. Des tirs à l'arme lourde et à l'arme légère ont été entendus jusqu'à l'aube. Des projectiles ont été retrouvés dans l'ancienne usine, sur le terrain de football attenant et dans la concession voisine du directeur des eaux et forêts. Aucune victime n'est à déplorer. Le communiqué du gouvernement confirme que d'importants dégâts matériels ont été constatés. Il ajoute qu'une enquête a été ouverte. De sources locales, la ville de Bossangoa n'avait pas. Pas connu d'alerte sécuritaire ces derniers mois, joint ce lundi, un cadre du groupe armé CPC qui opère dans la région a nié tout lien avec cette attaque. Et de sources proches de l'état-major de l'armée française, on indique que Paris n'est pas impliqué dans ce bombardement. Rabi Mviéron RFI a causé reportage. muri make ndebe indege ya gisirikare itahawe uburenganzira ni yesi ngo yanyuze hejuru nka ya indi ye kongo yaje ikabyagira ku gisenyi ireba abantu genda batitaye batazi ibipfani bikira ariko iyi yaje iranateha amabombo ngo yagenderaga hasi cyane mbabare ndege kuza nta uba ushyihawe ubwabyo ikanyura ku kirere cya central africa ni violation ya territorial integrity cyangwa se ni violation ni itegarity itegarity ijipanse icyongereza ni itegarity noneho mu gihe si ibyo gusa yakoze ahubwire kuri amabombe dukurikire ibizakurikira nyuma yaho gusa izi ntebe z'abarusiya santara afurika nayo kandi ibakomeyeho ndibaza ko tugiye kubona yenda shodowuni nka shodowuni cyangwa se hagiye kuba ni swati bazahamagara abafaransa hari impuha zahoze n'umvimunsi ko mu Bufaransa muri ko muri kinshasa bahamagajwe ngo ku biriya sosiyenali amaroza ariko ibyo ntabwo nabikonfirima ariko nabonye byavuzwe n'abarenze umwe ejo mbateguze ko hari raporo hari ishobora gusohoka ivuga ku ruhare rwa radiyivu muri congo ndetse ikaba ishobora no kwerekana niba hari uruhare rdef cyangwa uruhare rwa rdef mu gufasha uriya mutwe mu ventura ibyo ni ibindi bitandukanye ariko byose bifitanye amasano hanyuma rero ibindi na yo kubateguza ni iby'abanyakeny abanyakeny bavuze bati tugiye kuri ffonti tugiye imbere ku mapampano hariya imbere ntabwo twaje guhagarara muri uyu mujyi uyu mujyi ntabwo ari uwacu twege ahacu ni ku rugamba ibiravugwa n'uyu mukomanda w'ingabo za kenya nkunze kubabwira ko biratandukanye uyu niwe uyoboye ingabo za kenya mu irwano cyangwa ariya kontingenti ya kenya ariko ari kumwe n'umujenerare kaputa ariwe uhagarariye ingabo za kongo muri east african regent force ni ukuvuga ngo aba bose bakazaba bari munsi y'ubuyobozi bwo witwa major general nyega ariko nkumve muri videwo y'umunyakenya bitandukanye n'ibyo abamotsi b'i kigali cyangwa abanditsi b'abantore zishaka kumvikanisha ko abanyakenya bari hariya kuza kubara amazu nk'ayo ntayo basize inayirobi reka mu mwumve Sur place, une causerie morale a été tenue par le commandant des troupes Denis Obero, où il a précisé que ces éléments iront directement sur la ligne de front pour rejoindre les éléments des Fardissés qui s'affrontent avec les rebelles du 23 dans les territoires de Rutshuru. Na suis en train de vous dire que vous avez un peu kusudi temps. Peace and stability na hiyo en train de vous dire à présent, la population peut déjà avoir confiance que la stabilité est en cours, rassure le général Emmanuel Kaputa, envoyé des phares d'essai auprès des forces de la communauté de l'Afrique de l'Est. Kenyan, le contingent régional de la communauté de l'Afrique de l'Est, c'est une réponse par rapport au communiqué de Luanda. S'il y en a qui estiment qu'ils ne peuvent pas obéir aux ordres donnés par sept chefs d'État, et ça, c'est grave. C'est un désordre. Ils doivent déposer les armes. Et la réponse est là. Ça veut dire que ces unités vont aller sur le terrain Nous quittons ici, nous montons sur. N'y crois plus. La population n'a qu'à soutenir la force régionale. Parce que c'est ça la réponse à l'insécurité qui est distillée par les groupes armés, y compris les M23. La troupe militaire kényane, qui a été déployée avec ses moyens logistiques est déterminée à restaurer la paix dans les entités sous occupation des rebelles 23.